muri abanyamitwe koko hari inyigisho zivuga ko umukozi w'Imana atagomba guhura na kaga nta soni mugira buretse n'ababivuga muzakena Yesu urwana urugamba karutsinda yageretse no kumubwira ngo kandi mumumbwirire ngo hahirwe w'ibyanjye bitazagusha ibirema biri gusimbuka bishatse kuvuga ngo yari afite ubushobozi bwo ku ibirema bigenda ntabwo yari kubura ubushobozi bwo guhagarika urupfu kuri Yohana cyangwa hakibaza impamvu ibyo birema biri gusimbuka ariko akaba ataza ngo amukure muri gereza akibaza impamvu impumyi zirimo zirahumuka nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu mwebwe abakunzi b'ijambo ry'Imana aho mudukurikiranira muri hose Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turabashuhuje rero cyane Imana nishimwe kuko ikomeje kutwongeza iminsi n'umunsi ndetse n'imyaka kandi narababwiye ngo impamvu Imana itwongeza iminsi yo kubaho no kugira ngo dutunganye bidatunganyije Imana yacu nihabwe icyubahiro hanyuma katurebe ijambo ry'Imana muri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu bice 11 ibice 11 murongo waho wa 4 haravuga ngo Yesu arabasubiza ati nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mubonye impumyi zirahomoka ibirema birasimbuka ababembe barakira ibipfama twe birumva abapfuye barazurwa abakene barabwirwa ubutumwa bwiza kandi hahirwa uw'ibyanjye bitazagusha ni ijambo narimbazaniye ryo kubabwira ngo hahirwa uw'ibyayo bitazagusha ryonyine aya magambo ahantu yaturutse Yohana yari yaratumye kwamamaza Yesu Kristo ataraza Yohana yabaye integuza ya Yesu Yohana yabaye umugabo mwiza cyane. Bibiliya ivuga yuko yaratunzwe n'ubuhura ubuki bw'ubuhura. Kandi Bibiliya ivuga ko yaratunzwe n'ibyo kurya byitwa inzige. Kandi bavuga ko imyenda yambaraga rwari uruhu rw'ubwoya bw'ingamiya. Kandi bakavuga ko yakemyezaga imishumi, imigozi. Ubwo inkweto ni rugabire. Aho yatahagaho namwe muhibwire Yohana no umugabo mwiza Yesu yigeze avuga ngo nukuri ndababwiza ukuri ko mubabyawe n'umugore nta muntu uteze komerera nka Yohana Yohana yarakugendeye akubera umugabo mwiza aragenda yamamaza Yesu mu butayu bw'Iyudaya ibaze gukomera kwa Yohana sinzi ukuntu nabikubwira igihe mama we yaramutwite na Yesu bamutwite ngo barahoberanya ababyaye ngo impinja zisimbiza mu nda Haleluya. Wasanga Yesu yarari kubwira Yohana ati genda ubuntegurira nange ndaje kuko Yohana ari we wavutse mbere ya Yesu. Hanyuma Yohana ngo ajya mu butayu kugenda avuga ngo nimutunganye inzira ze araje ageze ubwo nababwira ati njye uko mumbona ndabatirisha amazi ariko umuntu uzaza hanyuma yanjye ni Yesu yavugaga ngo no gufungura udushumi tw'inkweto ze ntago bikunda ngo kuko umuntu ukomeye cyane yaramuvuza aramumanuka hanyuma Yohana rero igihe kigeze ngo arabatiza na Yesu ndashaka kukubwira uyu Yohana ukuntu yabatije Yesu umuntu arabatiza umuntu w'umusirikare ukomeye ati twabatijwe jenafandi yabatiza umudepite ati twabatije mubabatijwe harimo n'umudepite Mbese yabatiza abanyamafaranga yabatiza abanyacyubahiro yabatiza abanyamashuri akavuga ngo mu bantu twabatije ukagira ngo batayafite bose abantu ukagira ngo batarize yabatije bo ntaba sabantu ukagira ngo badafite icyubahiro yabatije bose abantu Yohana yarabatije abatiza Yesu wumva ubudahangarwa n'ukuntu yarakomeye kandi Yohana niwe muntu wa mbere wabanje kwamamaza avuga ati ngo waraje habivugira mu butayu Mu buryo bw'umubiri Yohana ntiyashingaga uburyo bw'imibereho ntiyashingaga urebye aho hantu ngo yaratunzwe n'ubuki bw'ubuhura yaryaga inzige ibintu nk'ibyo hanyuma ngo Yohana yamamaza Kristo ngo bigeze aho arazara namubatize
kintu cyatumye ashimangira akavuga ati ni umwami koko nabatije ni Yesu nuko ngo yamaze kumubatiza inumikazi kamuhagarara ku bitugu hanyuma ngo yumva nijwi rivuga ngo dore umwana ngo uyu ni umwana nkunda kandi nkamwishimira byari ruturutse mu ijuru ahita abona ibimenyetso bibiri bifatika bimwereka yuko atabatije umuntu usanzwe ahubwo yabatije umwami Imana hanyuma Yohana abona ibitangaza byuko Yesu yagize gute yamubatije ikintu rero cyakurikiyeho Yohana ngo baje kumurenganya murabyibuka bamujyana mu nzu y'imbohe azira ubusa azira ubutumwa bwiza amaze kugera mu nzu y'imbohe uburoko buramurya ari iryo buroko buturya ari iryo buroko bukuryo kavuga ariko ya ni wa wundi ni ya mana twavuganye hari igihubu kene bukuryo kavuga ariko se koko mvuge ngo izangaburira bisaguke hari igihe urugamba rukomera koseye ni ya mana yambwiye ngo uzajya imvuganirara hari igihe ubuzima bugoca ngo ugatangira gushidikanya ku mana mwavuganye kandi ijye kuvugana nawe mwana wanjye nzakugirira gutya yego mana mwana wanjye nduwiteka mbigenjeje yego mana umva waribwa n'ikigeragezo kibagirwa ukuntu avuga ngo nibyo mana ni wowe ndakumva komeza uvuge ikigeragezo cyakurya diso kibagirwa ko ari ya mana wigiraga bya bindi byose muri kumwe ariko nje kukubwira ngo burya yari ya mana hanyuma narinje kukubwira ngo hahirwa ibyayo bitazagusha Yohana rero ngo abigishwa ba Yohana yari afite abigishwa ngo baza kumusura mu nzu y'imbohe ngo igihe yari arimo kurebera muri grillage habwira abigishwa be ngo nimusubirayo munyururu wari muri edisi ngo nimusubirayo ngo mumbarize Yesu koko ni wowe wa wundi nabatije wa wundi naho wa wundi namamazaga mu butayu bw'i Yudaya ni wowe koko waje n'iyi misi maze muri gereza kandi ndi kumva ngo uri guca ibintu hirya no hino mumumbarize ngo ni wowe wa wundi ngo cyangwa ntegereze undi kandi disi yari yabimenye ko ari wa wundi ngo maze abigishwa basubiyeyo ngo begera Yesu baramubaza Yohana aravuga ati ni wowe wa wundi cyangwa dutegereze undi mureke mbabwire Yohana yari yabonye ibimenyetso byose bifatika bimwereka ko ari umwami Yesu nawe utajya ugira ubwoba Yesu utagira amaranga mutima Yesu udatinya intambara Yesu udatinya urugamba Yesu urwana urugamba akarutsinda habwira abigishwa ngo nimugende ngo mumubwire hano ngo mumubwire ngo impumyi zirimo zirahumuka ibirema birimo birasimbuka abapfuye barimo barazurwa ariko mu bintu byose yavuze yageretse no kumubwira ngo kandi mumumbwirire ngo hahirwe w'ibyanjye bitazagusha ibaze nawe ibirema biri gusimbuka bishatse kuvuga ngo yari afite ubushobozi bwo ku ibirema bigenda ntabwo yari kubura ubushobozi bwo guhagarika urupfu kuri Yohana cyangwa hakibaza impamvu ibyo birema biri gusimbuka ariko akaba ataza ngo amukure muri gereza akibaza impamvu impumyi zirimo zirahumuka ariko akaba ataza ngo amukure mu maboko y'umwami akibaza impamvu abapfuye bari kuzuka ariko akaba akikomeje kuborera mu munyururu ibyo ni byo bintu duhora twibaza mu buzima ko twasengeye rimwe bagasubizwa ntidusubizwe kugeza ubwo shitani akubwira ngo amasengesho wasenze Imana ntiyayumvise kugeza ubwo shitani akubwira ngo abandi bakurusha gusenga we ntabyuzi kugeza ubwo shitani akwibutse ibyaha wakoze na kera utarakizwa ngo ubanze ari ibyaha wakoze akaguterera imibare akaguterera amadetaye ku buryo ushobora kwicara ukavuga ngo banza ntakijijwe neza ariko narinje kukubwira ngo si ibyaha wakoze narinje kukubwira ngo ntibakurushije gukiranuka narinje kukubwira ngo ahubwo hahirwa w'ibyayo bitazagusha mureke mbabwire ndashaka kubatangariza ngo nimba hari umunyamahirwe Imana ifite ni umuntu utazahemuzwa n'iby'Imana cyangwa ngo acumuzwe nabyo kandi ntukagirire ishyari abahiri abagirirwa neza n'Imana
ntukagirire ishyari abantu Imana ikorera ibitangaza. Kuko Imana ikora icyo ishatse mu ngabo zo mu isi no mu ijuru. Imana niyo imenya ibidukwiriye kandi ikamenya ibidutunga. Imana imenya icyo ishaka gukora mu bantu bayo. Njye nagira ngo nkutangarize ngo ujye wituriza hahirwa w'ibye ibyayo bitazagusha. Ibintu by'Imana byagushije abantu. Imana irakubwira ngo ndakugaburiye ukagira ngo irabiguha mu gitondo. Imana irakubwira ngo ndakuburane ukagira ngo ejo mu gitondo izagwita yanzura urubanza rwa irukuzanire. Imana irakubwira ngo nguhaye urubyaro ukagira ngo iryo joro rurarara utwise. Imana irakubwira ngo nkukijije umushomeri ndu wite ukagira ngo mu gitondo baraguhamagara aho wa depoje. Hahirwa ibyayo bitazagusha. Imana irakubwira ngo nje kugutabara. Iyo ikubwiye ngo nje kugutabara nibwo urushaho kurengana. Iyo ikubwiye ngo ncecekesheje amagambo nibwo barushaho kukuvuga cyane. Iyo ikubwiye ngo mazinza ari wawe nibwo urushaho gusonza. Hahirwa bitazagusha kuko abantu benshi babivuyemo. Ibintu by'Imana byahemuje benshi basubira mu kabari. Byahemuje benshi basubira mu byaha. Byahemuje benshi baravuga bati naho twari turi twari tubayeho. Ubu abantu benshi basubiye mu byaha kubera guhemuzwa n'iby'Imana. Kandi ngo iby'Imana biribwa n'abarambije abarambiwe bagiye. Yohana atuma kubigishwa avuga ati nimugende mumumbarize ngo ni wowe wa wundi koko nibatirije. Cyangwa nakwibeshyeho ntegereza undi. Hari igihe abantu bajya bashidikanya ku byo babwiwe. Umuntu akicara ati se birashoboka. Ibintu birashoboka ubuse n'Imana navuganye nayo. Ariko burya n'Imana mwavuganye. Naho abahanuzi bagutuburira ntago bagambana ngo mwese babatuburire. Ntago byashoboka. Ubuse umuhanuzi w'icyangugu yagambanye n'uw'igitarama. Uw'imuhanga. Ubuse uw'imuhanga yagambanye n'uw'ikigali. Uwaguhanuriye mu rusengero yagambanye n'uw'Imana yagutumyeho. Uw'Imana yagutumyeho yagambanye n'umwe mwasenganye. Abahanuzi bose baguhanuriye bahuje gutubura bose baragushuka. Hahirwa uwizeye ibyo yabwiwe n'umwami Imana ko bizasohora. Hahirwa w'iby'Imana bitazagusha. Imana irakubwira ngo ngukoreye ubukwe. Nuwo wari ufite agahita kubenga. Imana irakubwira ngo nguhaye amafaranga menshi kuri konti n'utwari ufite ikaduhubuzaho. Imana irakubwira ngo nguhaye kuba uwa mbere mu ishuri ugatangira kuba uwa mbere uhereye inyuma. Ubundi by'Imana iyo bijya gushya biracyuha, iyo bijya guhumura biranuka. Iti ncecekesheje amagambo bakuvuga, ahubwo bagatangira kukuvuga n'ibyo utari uzi ko bakuvuga. Burya ni nayo mpamvu njya mbwira abantu bavuga ngo bari mu ntambara, hari igihe muceza mbere y'umuziki. Hari igihe murira mbere yo kurira. Ubwo se kurira iyo bigeze hakorwa iki? Ni uguhogoza. Hahirwa uw'iby'Imana bitazagusha. Hahirwa uw'ibyayo bitazagusha. Ngo iby'Imana bimeze nk'uwo yemerera inzu, yataha niyo yari arimo ikamugwaho. Mureke mbabwire. Yosefu na Yohana, umunyururu uramurya kandi Yesu ari guhagurutsa impumyi. Guhagurutsa ibirema. Umunyururu uramurya kandi birema biri gusimbuka. Umunyururu uramurya kandi abapfuye ari kubazura. Umunyururu uramurya. Abarwaye indwara zikomeye barimo barakira. Kandi akajya akiza amabandi n'interenganya. Yohana wamuhamije barinda bamuca igihanga. Yohana wamamaje Yesu. Yohana wariye ubuhura kubera Yesu. Yohana wakenyeye uruhu. Yohana watutunzwe n'inzige. Yohana birirwaga batuka ngo dore kira kigabo uko gisa. Bamuci igihanga. Yesu akajya akiza abamanyura amazi. Yohana igihe kiragera umutwe barawuca. Ayewe. Ariko abantu mutigira kuri Yohana ngo mumukomerereho mufite ibibazo. Yohana Yesu yaramwirahiriye. Yaravuze ngo mbabwije ukuri mu bantu bose babyawe n'umugore bamwe barama igihe gito. Nta muntu uzamerera nka Yohana. Yohana yemeraga Yesu. Na Yesu yemeraga Yohana. Ngo mu babyawe n'umugore nta muntu umeze nka Yohana. Ariko Yohana barinda bamwica.
hari inyigisho zivuga ko umukozi w'Imana atagomba gukena. Muri abanyamitwe koko. Hari inyigisho zivuga ko umukozi w'Imana atagomba guhura n'akaga. Nta soni mugira, nta soni mugira. Buretse n'ababivuga muzakena. Kugira ngo mubone kuza kubyigisha abandi muzabanza mukene. Iyo ubwengo yuvuze ngo nta mukozi w'Imana ukwiye gukena kabura amafaranga, ujye uhita ureba abakozi b'Imana bari mu rusengero rwawe bahuzuye babwirirwa bakaburara. Hanyuma uhita ureba nawe imbere watangiye gukorera Imana ko wari umukene, burya ntago wayikoreraga. Nta soni mugira, umukozi w'Imana arakena akanapfira no mu bukene. Imana imureba bakanamuhamba mu bukene, bakamusegura ubukene. Icyo nzi nuko ku muryango w'ijuru ntibazatubaza amamiliyoni twari dutunze. Yohana umutwe barawukeba, Yesu arimo aramureba. None nawe urirwa widagadura, niko Mana kuki bamvuga ureba bakambeshyira bacecekeshe baceceka. Ubwo se bakuvuga ukagezaho uko bavuze Yesu, ntago bazaceceka. Nunakira ukagira amafaranga bazavuga ko yakuri kuzimu. Nunakaraba ugacya bazavuga ko witukuza. Nunabyibuha bazavuga ko ari ibinini byawe napunywa kugira ngo udatwita ko wiri gusambana. Nuhinduranya imyenda bazavuga ko ari abagabo babigura. Hari abantu bigeze bansetsa ndavuga nticyokora, mugira indimi zireshya na karuvate, mugira akanwa kameze nk'itanura rya kumuriro wajya ngo nimbabura yafashwe. Niko Bibiliya ivuga ngo akanwa kabo kamera nk'iziko. Abantu bigeze babongorerana baravuga ngo ariko muravuga ngo mama Charlene ntasambana. Hanyuma uriya mubiri we ameze nk'umugore utagira umugabo, ibaze koko. Ubuse wagira ngo umubiri wanjye use no w'icyugu niho wari kwemera ko ntasambana. Imana bababwiye ko ntasabuni igira cyangwa ntamazi igira ngo igukarabye igukeshe. Iyo yavuze ngo nzagukarabye uki, iragukarabye ugake. Abantu bazavuga ibyo bazabura ibyo uvuga, bavuga ntibishoboka. Nubyarabeshe bazavuga ko wabyaraguye, nubyara umwe bavuge ngo ufite umwe nk'uwingwe. Mana abantu ntibazakuburira ijambo. Erega hari abantu bafite akazi ko kuvuga kandi nabo bafite uzabahemba. Hahirwa uwo ibyayo bitazagusha. Yohana bamuciye igihanga Yesu areba. Ubwo se nimba Yohana baramuciye igihanga Yesu areba, ushaka kuvuga ngo wowe aho batakuvuga areba nihe? Bakuvuga areba agaceceka, bakaguhimbira areba agaceceka, bakakurenganya areba agaceceka, bakakujyana muri gereza areba agaceceka, bakagukatira agaceceka, bakakwica agaceceka. Nta makuru mufite. Nta mukozi w'Imana ukwiye guhura n'ibyago. Hanyuma se Yohana ntiyari umukozi w'Imana? Yosefu ntiyari umukozi w'Imana? Yesu ntiyari umukozi w'Imana? Hahirwa uwo ibyayo bitazagusha. Ibyayo bimeze nk'umuntu wemererwa inzu yataha niyo yarari mikagwa. Tugiye gusenga. Iby'Imana ntiba byaguhemuje. Hari abantu ntavuze njya ntangaho urugero, bubashye Imana ari abakobwa bambara ibigeze ku birenge, iby'Imana birabahemuza babura abagabo, barababwira bati ibyo bigutiya byanyu bigera ku birenge niyo mpamvu mutarambagizwa. Batangira kuzamura amajipo n'amaguru yarajeho iminkanyari, nuko iby'Uwiteka byari byabahemuje. Mwarindiriye Imana mukiri bato mukuze birabahemuza, mwubashye Imana mukiri bato mukuze birabahemuza. Iby'Imana bihemuje abapasiteri, iby'Imana bihemuje abashumba, bapotre barahemutse, abagore barahemutse, abagabo barahemutse, iby'Imana byahemuje benshi. Ariko ngo hahirwa uw'ibyayo bitazagusha. Imana iti iyo ndwara ndi Uwiteka nzayigukiza. Iby'Imana bikaguhemuza ukabirindira, ntuhite ubibona uko byumva, utireka njye mu bapfumu bahambwiye umuvuzi wa Kinyarwanda. Abarozi bakakuroga, ugasenga. Iby'Imana ntibihite byemera, byamara kuguhemuza. Ati hari umurokore ukoresha imiti ya Kinyarwanda ngo niyo agiye kukuvura arabanza akagusengera. Mukomere cyane, ibyo byose bigenda bibahemuza. Ikimbabaza ni uko muyivaho mukabibita, mwanagenda ntibikunde mukagaruka. Ariko burya ngo urava ku murongo harenjira yundi. Iby'Imana ni ku murongo. Nuva mu murongo uri inyuma yawe arahita hakandagira. Niko bimeze. Iyo wavuye mu murongo iteka abari inyuma yawe ububagiriye neza bahita bahajya. Urava mu murongo harinjira mundi. Niko bimeze.
iby'Imana ntibiguhemuze tugiye gusenga iby'Imana byaragucumuje reka dusenge ntago ari wowe wenyine nanjye ari igihe nicara pe nkabwira Imana ntuzandinde kukwibaza kuko ibyawe nitanje uziko ari igihe Imana yemera ibintu bikakuzaho ukavuga ati subuka ku iyi n'Imana koko hari igihe kimwe nari ndi munsi y'igitanda bari bansetsetse munsi y'igitanda ntwite bifata uko nyine banseseka munsi y'igitanda kandi ntwite ndi munsi y'igitanda ndarira mbwira Imana ntari koko uranzi kandi cyo gihe nabwo nari umuvuga butumwa koko uranzi uru rugamba ndimo se urarubona ntangije mbwira Imana nimbunzi basi ntumaho umuntu wawe nari ndi munsi y'igitanda Imana intumaho umuntu kumba uwo muntu bitaraba yamusanze nka saa cyenda z'ijoro iramubwira ngo genda kwa mama Charlene haleluya ugende umubwire ngo ndamukunda kandi ndamuzi genda umubwire ngo inkoni ari gukubitwa umubwire n'umubabara afite genda umubwire ngo uzibagirwa inkoni nk'amazi ameneka karangira ntago nari nzi ko inkoni zizamvaho ariko uzi gukubitwa uzira ubusa iyo kubiswa uzira ukuri uravuga uti ntacyo nazize ibyo nakoze ako kanya ndi munsi y'igitanda hari igihe nzabaho ubuhamyerega ni navuga se ndi munsi y'igitanda umuntu araza aramamagara ubwo wari wansesetsemo yarahansesetse aragenda umuntu arampamagara mama Charlene akumva ndi kwitaba ariko akaburaho niyitabira ajya mu cyumba mama Charlene cy'abana arambura ajya mu cyumba cyanjye arambura ariko akajya yumva ijwi akabura umuntu ngo ko nakubuze interega ndi munsi y'igitanda araza ankura munsi y'igitanda haleluya arambwira ngo umve uko Uwiteka yantumye ngo yansanze saa cyenda z'ijoro arambwira ngo mu gitondo uzinduke uzi ko ibyo bintu nabwiye Imana yo yabipanze ntarabivuga ugende ubwire mama Charlene ngo nduwiteka Imana ya Isiraheli buranye mpamvu ngo ndakuvuga ngo ni Imana ya Isiraheli genda umubwire ngo inkono kubitwa genda umubwire ngo umubabara ufite mu rugo ngo nduwiteka ngo ibyo bibazo zabyibagirwa nkuko amazi ameneka akagenda akayenga gashira ni nako bizagenda ndashimira Imana ko ibyo bibazo narindimo nta na kimwe nkibona imbere yanjye hahirwa w'iby'Imana bitazahemura nanjye byari bitangiye kumpemuza mvuga ni subuko ko Imana irandeba ariko ihita inyereka ko indeba humura nawe Imana irakureba ahurana naho wirirwa uri mu kaga udashobora gusobanurira abantu uri mu ntambara ntushobora kubibwira abantu hari nibyo ubwira abantu bakaguhindura umusazi hari nibyo ubwira abantu ntibabyemere ariko Imana imenya huri yobo yaravuze ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mu meze nk'iza habu Imana ishimwe Imana irakuzi izi nzira nyuramo aravuga ngo nubwo imbere n'inyuma ntayibona iburyo n'ibumoso nkaba ntayiharuze aravuga ngo izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzava mu meze nk'iza habu yoba arihanurira yoba arihamiriza abwira Birudade na Zofari na Elifazi ndashimira Imana iby'Imana ntibyaguhemuje wabonye bitinze urishyingiro wabonye bitinze utanga rusko ubona akazi wabonye bikomeye urirwaniriro ufata amafaranga byaraguhemuje urahemuka by'Imana byaragushutse urashukana iby'Imana byaragucanze iby'Imana byaraguhemuje kurindira Imana byarakugoye ariko nimba hari ikintu kiza kiza n'umugisha n'ukwicara ukarindira Imana Imana ndagushimye cyane Imana y'amahoro n'amasezerano Imana y'imbabazi n'imbaraga Imana ifite gukiza mu biganza byayo ntihemuka mwiza muzima intare yo mu muryango wa Yuda igishyitse cyo kwa Dawidi haleluya haleluya uruwo kubahwa n'amahanga uruwo kubahwa n'isi yose uruwo kubahwa n'abakomeye amina ndagushimye nsabiye abatuye isi nsabiye ubwoko bwawe
sabi abantu bawe ibyawe birabahemuje ibyawe birabahemuje ndabasenge yakakanya ndabasenge yiminota batetururu batabare barengera ubagirire neza huwera we uwiteka nunyemerere ndi munsi y'ukuboko kwawe gukomeye ndi munsi y'imbaraga zawe zihambaye ngutumye ku banyamibabaro ngutumye ku bafite intimba ngutumye ku batewe ngutumye ku bantu bawe mana barengere kuko bikomeye batabare kuko bimeze nabi mana genda urwana intambara barimo genda ubakirize ibihugu genda ubamara amarira genda ubamara umubabaro rambura ikiganza cy'ineza urengere isi yose uyikuremo ibyago n'ibyorezo kureho intambara n'ibihuha byazo kuraho amakuba n'indwara batabare mu buryo bwose hesha icyubahiro kuba wahamagaye babone kunesha no kugira neza kwawe rengera ifubye n'abapfakazi urengera abadafite po na ruguru ubatabare kukuri umwami mu izina rya Yesu ndagushimye kutugire neza mu izina rya Yesu amen. Mbifurije amahirwe masa yo gukomeza kudacumuzwa n'iby'Imana muyirindire kandi zabagira neza mu izina rya Yesu amen.